Yesu Kristo akuzwe. Tugiye rero kwitegura Roho Mutagatifu, ariko tugenda tunamwakira kubera ko Pentecost nyine yarabaye. Ibyo Kiliziya ikora ubu ngubu no guhimbaza mbere na mbere ibyo Roho Mutagatifu yakoze ku munsi nyawo wa Pentecost, inamusaba kugira ngo avugurure ibyo yakoze icyo gihe mu buzima bw'abakristu uyu munsi no mu isi yose. Niba rero Kiliziya imusabye arabikora. Niyo mpamvu rero kwitegura kugira ngo iryo sengesho Kiliziya izavuga uwo munsi, umuntu aba yiteguye koko, umutima we witeguye kuvugururwa na Roho Mutagatifu, ari ibintu bikomeye cyane. Kiliziya rero ikaba ibifashamo abana bayo ikora noveni y'iminsi 9 cyangwa se isengesho ry'iminsi 9, bikagenda byumvikana mu misa, mu masengesho ya misa, mu masengesho y'abihaye Imana, ariko noneho abantu bakaba banabikora mu yandi masengesho anyuranye mu buryo ari ayo babwirijwe na Roho Mutagatifu cyangwa se ari ayo Kiliziya isanzwe ikoresha. Buri wese koko muri iyo minsi 9 kumva ko agomba kwitegura rwose nk'uko intumwa zari ziteguye iminsi mbese nyuma y'uko Yesu asubira mu ijuru, ziteguye ko Roho Mutagatifu aza, kubera ko natwe dukeneye ko akora ibyo tudashoboye. Hari byinshi tudashoboye kandi dukeneye mu mikirire ya roho zacu n'iz'isi yose. Tubabajwe nuko hari abo tuzi senkibi zifite mu biganza byazo, natwe tukabona ko mu buzima bwacu hari ibyo wenda tudakora neza ku buryo nyabwo. Akenshi iyo ubajije umuntu uti ni ukubera iki, aravuga ati ni intege nke. Akenshi nyine icyo gisubizo kiba ari igishuko, mu by'ukuri ntabwo kiba ari igisubizo nyacyo. Igisubizo nyacyo cyagombye kuba ni uko ntemerera nyiri imbaraga ngo bari gukora. Roho Mutagatifu rero ni imbaraga. Kumwitegura rero ni ibintu bikomeye, kuko ni nako kumwakira. Twinjira muri iryo sengesho, tugenda rwose tumwakira, bikazaba ku buryo bw'agahebuzo ku itariki ya 5 z'ukwa gatandatu, ku cyumweru, ku itariki 5 z'ukwa gatandatu, ku cyumweru cya Pentecost. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Mubyeyi Bikira Mariya Mutagatifu, dutwikiriza ububasha bw'umutima utagira inenge kugira ngo kano kanya isengesho ryacu ribe ryawe, maze twiyigishirize nk'uko wigishije intumwa ntagatifu. Utwigishe gutegereza, kwitegura no kwakira Roho Mutagatifu, kugira ngo dusendere nk'uko yagusendereye, maze ugasama Yesu Kristo, maze hamwe n'intumwa ku munsi wa Pentecost kandi akabasendera Yesu Kristo agatangira kwamamazwa. Fasha rero buri wese muri twe kugira ngo umutima we ufunguke ku buryo nyabwo, maze yakire koko Roho Mutagatifu, Roho wa Data, Roho wa Yesu. Ubuzima bwa buri wese buvugururwe, bityo n'ubw'isi yose, mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo wapfuye akazuka. Bana rero natwe hamwe n'abatagatifu bose, Yosefu Mutagatifu, intumwa ntagatifu Petero na Paulo, n'izindi ntumwa ntagatifu, bazina bacu batagatifu, bamarayika barinzi bacu batagatifu, abatagatifu bose bahowe Kristo, Yohani Batista n'abandi, abamarayika bakuru Gabriel na Rafael na Mikaeli batagatifu, n'ingabo zose zo mu ijuru, kugira ngo Roho Mutagatifu avugurure ubuzima bwacu kandi avugurure isi yose. Isengesho yo kwicuza ibyaha. Nyagasani
ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe bikadutandukanya, ariho ntunguka ndengera iteka, kandi abyangiraho ko byicishije Yezu Kristo umwana wawe ukunda. Dawe ubinkize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Amen. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima yo kwemera bagukunde, wohereze Roho wawe, byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, gukunda ibitunganye, no kunogerwa nawe iteka, kubwa Yezu Kristo umwami wacu. Amen. Ibisingizo bya Roho Mutagatifu. Nyagasani tubabarire, Kristo tubabarire, Nyagasani tubabarire, Kristo twumve, Kristo twiteho. Roho Mutagatifu ukomoka kuri Data no kuri Mwana, utubabarire. Roho wa Nyagasani we mbere y'iremwa ry'isi warerembaga ku mazi kugira ngo uyahe imbaraga ntagatifu, utubabarire. Roho utuzamo ukatwigisha byose, utubabarire. Roho wahishuriye abantu b'Imana ibyo bagomba kuvuga, utubabarire. Roho uhamya ibyerekeye Yezu Kristo, utubabarire. Roho w'ukuri utwigisha ibintu byose, utubabarire. Roho twikiriye Bikira Mariya akabyara ataretse kuba isugi, utubabarire. Roho wa Nyagasani wuzuye isi yose, utubabarire. Roho w'Imana uba muri twe, utubabarire. Roho w'ubuhanga n'uw'ubwenge, utubabarire. Roho w'ubujyanama n'uw'ubutwari, utubabarire. Roho w'ubumenyi n'uw'ubusabane ku Mana, utubabarire. Roho w'igitinyiro cya Nyagasani, utubabarire. Roho w'ingabire zose n'uw'imbabazi, utubabarire. Roho w'imbaraga n'urukundo, utubabarire. Roho w'ushyira mu gaciro, utubabarire. Roho w'ukwemera, w'ukwizera, w'urukundo n'uw'amahoro, utubabarire. Roho bwicishe bugufi n'uw'ubumanzi, utubabarire. Roho w'ubwiza n'ubwiyoroshye, utubabarire. Roho ucengera mu mabanga y'Imana, utubabarire. Roho udusabira mu mivumero irenze imivugire, utubabarire. Roho wamanukiye kuri Yezu mu ishusho ry'inuma, utubabarire. Roho uduha kuvuka bundi bushya, utubabarire. Roho wuzuza urukundo mu mitima yacu, utubabarire. Roho wamanukiye ku bigishwa mu ishusho ry'indimi z'umuriro, utubabarire. Roho wasendera imitima y'intumwa, utubabarire. Roho utanga ingabire zawe, uha buri muntu uko wishakiye, utubabarire. Gira impuhwe, utwumva utubabarire. Jya turwanaho uturengere, utwumva utubabarire. Icyitwa ikibi cyose, Nyagasani ukidukize. Icyitwa icyaha cyose, Nyagasani ukidukize. Ibishuko n'imitego ya shitani, Nyagasani ubidukize. Ukwigerezaho n'ukwiheba, Nyagasani ubidukize. Guhakana ukuri tuzi neza, Nyagasani ubidukize. Uguhariranya n'ukuticuza, Nyagasani ubidukize. Ubwandu bwose bw'umubiri n'ubw'umutima, Nyagasani ubidukize. Irari ry'ubukozi bw'ibibi, Nyagasani uridukize. Umutima mubi wose, Nyagasani uwudukize. Girira ko ukomoka ku Mana Data no kuri Mwana, Nyagasani udukize. Girira ko Yezu Kristo yasamwe ku bubasha bwawe, Nyagasani udukize. Girira ko wamanukiye ku ntumwa, Nyagasani udukize. Ku munsi w'urubanza, Nyagasani udukize, kugira ngo tubeshweho nawe kandi duhore dukurikiza amabwiriza yawe, utwumve turagutakambira. Kugira ngo duhore twibuka ko turi ingoro yawe, twirinde kuyitera ubusembwa, utwumve turagutakambira. Kugira ngo mu kubeshwaho nawe twirinde gukora ibyifuzo by'umubiri, utwumve turagutakambira. Kugira ngo twirinde kugushavuza, utwumve turagutakambira.
kugira ngo twihatire kwikomeza mu bumwe bwawe mu busobekeranye bw'amahoro, utwumve turagutakambira, kugira ngo twirinde kwemera roho mbi iyo ari yo yose, utwumve turagutakambira, kugira ngo dushobore gushishoza niba roho zikomoka ku Mana, utwumve turagutakambira, kugira ngo utwuzuzemo ukuri kw'ibitunganye, utwumve turagutakambira. Ntama w'Imana ukiza abantu ibyaha, udukize Nyagasani. Ntama w'Imana ukiza abantu ibyaha, utwiteho Nyagasani. Ntama w'Imana ukiza abantu ibyaha, utubabarire Nyagasani. Ohereza roho wawe aze guhindura isi ibe nshya. Dusabe Nyagasani, turakwinginze, gira impuhwe dusenderezemo roho mutagatifu wawe, kugira ngo twese tugendere mu bumwe bw'ukwemera, maze ububasha bw'urukundo rwe budutere imbaraga, twihatire gushyigikira ikigero cy'ubuhame bwa Kristo, we mubana mugategekana mu bwa Roho Mutagatifu, mukaba Imana iteka ryose. Amen. Ngwino rumuri rwa Nyirigira, ngwino Roho w'Imana uhoraho, ngwino mbaraga za Nyagasani, ngwino bubasha dukesha ubuzima, ngwino ture mu mitima yacu, uduhe urukundo rudashira. Ngwino rumuri utumurikire mw'icuraburindi ryo muri iyi si, dore turi impumyi turarindagira, utuyobore tuve mu mwijima. Ngwino rumuri rwa Nyirigira, ngwino Roho w'Imana uhoraho, ngwino mbaraga za Nyagasani, ngwino bubasha dukesha ubuzima, ngwino ture mu mitima yacu, uduhe urukundo rudashira. Ni wowe rukundo rwiyaturemye, ni wowe mukiro w'abakwambaza, uri Imana nzima turagusingiza, twizihiwe no kurata uhoraho. Ngwino rumuri rwa Nyirigira, ngwino Roho w'Imana uhoraho, ngwino mbaraga za Nyagasani, ngwino bubasha dukesha ubuzima, ngwino ture mu mitima yacu, uduhe urukundo rudashira. Turakwambaza Roho Mutagatifu, watagatifuje Bikira Mariya, wamuhaye kubyara umubikira, agumana ubusugi budaseseka. Ngwino rumuri rwa Nyirigira, ngwino Roho w'Imana uhoraho, ngwino mbaraga za Nyagasani, ngwino bubasha dukesha ubuzima, ngwino ture mu mitima yacu, uduhe urukundo rudashira. Ijambo ry'Imana dusanga mu Byakozwe n'Intumwa, umutwe wa 2, umurongo wa 1 kugera ku wa 11. Umunsi wa Pentekoste uragera, bose bakaba bakoraniye hamwe. Ako kanya umuriri umeze nk'inkubi y'umuyaga uva mu ijuru, maze wuzura mu nzu bari barimo. Nuko haboneka indimi zisa n'iz'umuriro, zigabanya zijya kuri buri muntu muri bo. Ubwo bose buzuramo Roho Mutagatifu, batangira kuvuga mu zindi ndimi uko Roho abahaye kuzivuga. Aho rero i Yerusalemu habaga Abayahudi bubahaga Imana, bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Ngo bumve urwo rusaku, rubanda rwose barakorana, maze barumirwa, kuko buri wese yabumvaga.
bavuga mu rurimi rwe bwite. Barashoberwa batangara bavuga bati mbese aba bose bavuga si abanyagalileya? Bishoboka bite se ko buri muntu muri twe abumva bavuga mu rurimi rwe kavukire? Baba abapariti, abamedi n'abelamu, baba batuye muri Mesopotamiya, muri Yudeya no muri Kapadusiya, muri Ponti no muri Aziya, muri Furugiya no muri Pamfiliya, mu Misiri no mu turere twa Libiya duhereranye na Sireni, baba abashyitsi baturutse i Roma, abayahudi kavukire n'abayoboke b'idini yabo, abanyakireta n'abarabu, twese turabumva bamamaza mu ndimi zacu bwite ibitangaza by'Imana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Duhereye rero kuri iryo jambo tugiye kugerageza kuvuga kuri Roho Mutagatifu mu rwego rwo gushishikariza buri wese kumwitegura neza, cyangwa se kurushaho kwemera kuyoborwa nawe, kuko ntabwo ushobora kugendana n'umuntu utazi. Roho Mutagatifu nawe ni umuntu. Mubyumve, mwumve umuntu persona. Aba persona nyine burya ni uburyo bwo si umuntu ni umuntu umana. Persona, aba persona nawe rero ni ukuvuga ko afite ubwigenge, ashobora gufata icyemezo, ashobora kwanga cyangwa akemera, ko nyine atari igiti cyangwa ibuye, atari ibitekerezo, ushobora kuganira nawe. Roho Mutagatifu rero kugira ngo ugendane nawe, kugira ngo akuyobore, ugomba kumumenya. Hari abantu rero wagira ngo nta kintu na kimwe bamuziho. Hari urugendo twigeze gukorana n'abantu mu 2020 kuri YouTube, tugerageza kwinjira muri Roho Mutagatifu. Izo nyigisho ziracyahari, washaka yazazikurikira. Ibyo byose muri iyi minsi 9 ni nkabyo tuzagerageza gukora, ariko mu magambo makeya, cyangwa se ntabwo ibyo byose tuzasubira mu byo twavuze, kuko ubukungu bwa Roho Mutagatifu burenze ibyo dushobora twebwe gutekereza cyangwa kwiyumvisha. Ariko umurongo n'umwe, ni ukurushaho kumenyana na Roho Mutagatifu kugira ngo umukunde. Hariho abantu ushobora gusanga atarabwira Roho Mutagatifu ko amukunda. Bimenye rero Roho Mutagatifu we aragukunda. Roho Mutagatifu aragukunda kuko ashaka kuguturamo wese, ashaka kukuyobora mu bugingo bw'iteka, ashaka kubana nawe iteka. Data yaramuguhaye, Yezu yaramuguhaye, nawe arashaka kukwiha ubwe. Icyo rero iyi minsi igamije, ngitangira nabivuze, ni ukugira ngo mbere na mbere buri wese ashishikariye gusenga kurushaho. Amasengesho tuzajya tuvugana ntabwo ahagije. Ntabwo ngo uyu munsi ngo nasenze ngo noveni ngo sinayikoze se. Niba iryo sengesho ritakubibyemo ko iyi minsi wagombye gusenga kurushaho, waba ibyo urimo gukora byose ukiga guhamagara Roho Mutagatifu, ntabwo intego izaba yagezweho. Niyo mpamvu umuntu yagombye kwitoza kuririmba nka ziriya ndirimbo za Roho Mutagatifu izuzi, kuzirimba kenshi muri iki gihe, cyangwa se kumubwira ngo ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu. Byaba byiza wongeyeho mu izina rya Nyagasani Yezu, ngwino Roho Mutagatifu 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 mu izina rya Nyagasani Yezu. Itoze kubivuga mamo nijoro muri iyi minsi 9. Muhamagare rwose, azavugura umutima wawe, akize ibikomere byawe, aguhoze. Ni Roho w'umuhoza,
agukure mu kinyoma, ni roho w'ukuri. Amanywa nijoro muri iyi minsi 9 rwose injira mu isengesho rikomeye ryo kwiyambaza roho mutagatifu. Ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu, ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu, ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu, ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu. Buri wese abyitoze kurushaho, uzasanga bihinduye ubuzima bwawe n'ubw'abawe. Imana Data yadusezeranyije ko abazasaba roho mutagatifu batazamubima. Yabivugiye muri Yezu Kristo nkuko abisanga muri Luka, Evanjili ya Yezu Kristo kanditswe na mutagatifu Luka, umutwe wa 11, umurongo wa 9 kugera ku wa 13, cyane cyane umurongo wa 13. Ati niba rero mwebwe n'ububi bwanyu muzi guha abana banyu ibintu byiza, so uri mu ijuru azarusha hate guha roho mutagatifu abamumusabye. Data na Mwana roho mutagatifu ni Imana imwe. Umuntu ashatse yakongeramo yabivuga mu yandi magambo ati Yesu azarushaho ate guha roho mutagatifu abamumusabye. Roho mutagatifu azarushaho ate kwiha abamusabye ko we abazamo. Mu izina rya Nyagasani Yesu. Kuko Yesu ni uduhuza na se, kandi niwe uduhuza na roho mutagatifu, cyangwa se niwe umuduhesha. Inyigisho rero twafata kuri uyu munsi wa mbere mu rwego rwo kumenya roho mutagatifu, kandi duhereye kuri iriya somo n'ayandi dushobora kugenda twibukiranya, nuko roho mutagatifu ari umubohozi. Roho mutagatifu ni umubohozi. Ni ubohora, afungura imfungwa. Ibyerekeranye no kubohora, umuntu utarafunzwe ntabwo yakumva gufungurwa uburyo ari byiza, cyangwa se kubuzwa umwidegembyo uburyo ari akaga. Kugira ngo umuntu agufungira n'ahantu udashobora kuhava, umunsi ushire bwire buke uri aho hantu, waba wakoze ikibi cyangwa urenganywa, kuko byose nyine ubufunze, waba uzira akarengane cyangwa se waba uzira ukuri, byose uri imfungwa kandi urababaye, umubiri wawe ntuva aho ngaho. Igihe rero bafunguye bati igendere, ubuzima bwawe burahinduka. Noneho rero ku munsi wa Pentecost, imbere yuko roho mutagatifu aza, tuzi uko intumwa ibyazo byari byifashe. Izo nta wari wazifungiranye ngo umuntu wababwira ati ndafungiye hano ashwi, ahubwo ni Sekibi ubwe. Uwo Sekibi dushobora kumuha amazina: Sekibi Sebwoba, cyangwa Sekibi Bwoba. Sekibi Bwoba akoresheje iki? Urupfu. Hari abantu rero benshi bibwira ko nyine ngo bari mu mwidegembyo kandi ari imfungwa. Hari abantu benshi bafunze batabizi. Mu yandi magambo, hari abantu benshi baboshye batabizi, badashobora kugira ikintu bakora, baboshye amaguru n'amaboko bya roho zabo.
amaso akaba apfutse. Bimwe mu bintu bya kigome nyine byo kugirira n'aba bantu, abantu umuntu nuko bamupfuka mu maso bakamujyana aho atazi ko arimo kujya, n'amatwi bashobora kuyapfuka kugira ngo n'amatwi ataza kugira icyo yumva, umunwa bakawupfuka kugira ngo utaza kuvuza induru. Ibyo byose rero ni ugufunga, ni ukuboha. Bakuboshya ururimi, bakuboshya amatwi, amaso baraboshye, ni ugufunga. Sekibi rero ku bantu batayizi, bumwe mu buryo ikoresha bwo kwigarurira abantu, iyo gucira urwaho irakuboha. Kubera iki ikuboha? Hari igihe inka zigorana, ziriya nka igihe cyo kuyikama ikajya ishiburira umugeri nyirayo, cyangwa se ntigume hamwe, bakayishakira inshishi. Igihe cyo kuyikama bakayiboha amaguru y'inyuma, akayiboha amaguru, nuko bagakama nyine, barangiza bakayibohora. Sekibi rero nayo iyo ikwagaje ukemera, kubera ko izi neza kuyirusha imbaraga, ntihagagire uwibeshya ngo Sekibi turusha imbaraga. Ashwi idakoresheje amayeri ntabwo yadushobora, nta muntu n'umwe yashobora. Noneho rero wowe iyo nyine gushyizeho amayeri ukemera, ihita ikujisha. Ibintu byawe byose byari kuyirwanya ikagenda ibiboha, ugasigara nta bubasha ufite bwo kuyirwanya, ukaba imbohe neza. Ibintu byose ibikorwa byose byo kuyirwanya, ugasigara nta na kimwe ushoboye. Hari nk'abantu usanga bimariye imyaka n'akaka adashaka penetensi, ariko wenda haswa Sekibi nyine aramwihoreye iti ibindi byose ndabikwemereye usibye ki penetensiya kuri we iraboshye. Imbaraga zari kumujyana muri penetensiya zaraboshywe, hariya noneho ibindi byose akajya abikora ariyo akorera, akajya ajya mu misa ariyo agiye guha imbaraga, kubera ko ukwemera ko yagufashe. Ibintu byose ukaba udashobora gukora urugendo rukuganisha ku muntu wakugirira neza, amatwi kayamena ku buryo nta jambo rishobora kwinjira mu matwi yawe. Ukajya mu misa amasomo yombi akarangira, isomo rya mbere niba ari ku cyumweru cyangwa ku munsi mukuru, isomo rya mbere Zaburi, isomo rya kabiri Ivanjiri, inyigisho byose ukaba nta jambo na rimwe wavuga, kubera ko amatwi yawe Sekibi yarayamennye. Uri imbohe. Uko kuboha rero ni Roho Mutagatifu wenyine ushobora kubohora umuntu. Ku munsi wa Pentekosti rero Roho Mutagatifu yinjiye aho intumwa zari ziboheye, arazibohora, azisubiza ubwigenge. Huzuzwa rero mbese bwa buhanuzi nyine bwa Yezu, ko bwari ubutumwa bwe ko yaraje kubohora abantu. Bari bagize ubwoba nyine, ubwo navuze amayeri, ariko nyine ikindi ni iterabwoba. Ubwoba ubwabwo iyo wabugize burakwibohera, buraguparariza, ubwo nta mashitani nyine akwinjiramo akakubohera imbere. Haba hari ibintu udashobora gutinyuka gukora, kubera ko ubwoba bwarakurenze, bukageraho bukica bimwe mu byo mu bushobozi bwawe. Umuntu akaba azi gusoma, ariko akaba atasoma mu kiliziya, kuko iyo ahagaze imbere y'abantu atangira guhinda imishyitsi, agahinda imishyitsi, inyuguti akazibura, amazi reka ntabyo ashoboye.
burya rero abatabizi bibeshya ko ari ubwoba busanzwe, mbese ngo ni ubwoba ngo kandi ari amashitani abakorera muri urya muntu. Ubwoba ni amashitani, ntihazagire ukubeshya. Yesu rero nk'uko yari yabihanuye yabyujije ku buryo bwihariye kuri Pentekositi, kuko muri Roho Mutagatifu ni Yesu wakoraga, ni Data wakoraga, cyangwa se ni Yesu ukora, ni Roho Mutagatifu ukora. Roho wa Nyagasani arantwikiriye kuko yantoye akansiga amavuta agira ngo ngeze inkuru nziza ku bakene, ntangariza imbohe ko zibohowe, n'impumyi ko zihumutse, n'abapfukiranwaga ko babohowe, kandi namamaza umwaka w'impuhwe za Nyagasani. Ivanjiri ya Yesu Kristo kanditswe na Mutagatifu Luka, umutwe wa 4 umurongo wa 18 n'uwa 19. Hariya rero barabohotse, babohoka ku bwoba. Izo roho mbi zari zarababohesheje ubwoba, ziratsindwa, ntawe bari bagitinya. Roho Mutagatifu yabakuye iminyururu yari ibaboshye, iminyururu y'ubwoba bw'urupfu. Nawe rero ushobora kubura imwe iminyururu y'ubwoba, ubwoba bw'abarozi, ubwoba bw'amashitani. Burya rero hari ikintu abantu bibeshya, uburyo umuntu wese utinya kubera ko wenda umubona mubi, umubona mu bugome, ntabwo ari urya muntu ubutinya, ni sekibimukoreramo. Ubwo rero niba utinya iyo sekibimukoreramo, urumva nyine nta kwemera. Ubwo mu yandi magambo rero, Roho Mutagatifu wabohoye intumwa, hari ibikoresho yakoresheje. Ukwemera, yabahaye kwemera ukuri, kwemera ukuri. Ukuri ninde? Ni Yesu. Ukuri ni ukuhe? Kuri Yesu yarapfuye arazuka, ni umutegetsi n'umukiza, ni umwana w'Imana, uri kumwe nawe ntawe umushobora. Ati niba rero twebwe turaba Yesu Kristo kandi akaba ari we tugiye kwamamaza, nta muntu n'umwe ushobora kuduhagarara imbere, nta bundi bubasha buturusha imbaraga. Barasohoka rero, abari batanazi ko bari muri Yerusalemu batangira kumva ibisingizo, basingiza Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ukwemera rero ni intwaro Roho Mutagatifu yahaye intumwa kugira ngo zitwaze, haye kuzagira wongera kuzipfukamisha azitera ubwoba. Igihe rero cyose dufite ubwoba, burya nta kwemera tuba dufite muri Yesu Kristo wapfuye akazuka. Hariho rero abantu benshi bibwira ko bafite ukwemera, ntako, ari amakopi. Kopi burya hari ibyo idakora. Hari aho nyine ugera bakakwaka original ikintu cyose. Nukora kopi y'indangamuntu cyangwa ya diplome cyangwa ikindi kintu, hari aho uzagera uyiboherereza, ariko umunsi umwe uzajyayo werekana original. Kopi rero hari ibyo zidakora. Iyo ngenya rero sekibi yikwinjiyemo, bimwe mu bintu iboha ni ukwemera kwawe, kuko izi neza ko kuva ukwemera kwawe kudafite imbaraga ntuzayirwanya ngo uyishobore. Ubwo rero bumwe mu mayeri yazo nyine, ukwemeranya ko kwawe irakuboha, noneho ikakurekera, igakora kopi yako, ikaba ariyo igushyiramo. Wowe wakwisuzuma ugasanga uremera rwose, none se nemera ko Yesu ari mu Karistiya, nemera rwose ko umva, nemera ko Imana ishobora byo, umva ndabyemera pe, ibyo ndabyemera rwose. Ariko se bikumariye iki? Wemera ko Imana ari so, ariko ukajya gutinya sekibi, none se ubwo ukwemera kuri hehe? Ugatinya abarozi, ugatinya sekibi zakuroga, ugatinya sekibi zakugirira nabi. None se niba Imana ari so kandi ikabishobora byose, ibyo bitinyira iki? Hari n'abantu bimuka mu mazu yabo ngo ninjoro ngo hari ibintu ngo bisakuzamo, ngo hari ngo amajwi bumvamo, bazanga avuye mu nzu ye cyangwa ari imutse agiye ararindagiye, mbese ziramurindagije nyine.
aho ubwoba buri ukwemera kuba kudahari. kabone naho wa muntu yiyumvamo ko yewe ndemera pe, none se nyobewe se ko Yesu ari mu karitiya, ndabizi rwose ndabyemera, umubyeyi Bikira Mariya rwose nzi ko atuvuganira, ariko se wagera imbere ya Sekibi, reka da, igishuko cyaza kikaba kigukubise hasi. Ukwemeranya ko rero kuzima kutari kopi yako, ni ukwemera kugutsindira ibishuko, ni ukwemera gutsinda shitani, ni ukwemera kukubohora. Ntihongere gutinya abantu, gutinya ibintu cyangwa gutinya shitani, ukumva ko Yesu Kristo ari we mbaraga zawe. Ukwemera rero ni imbaraga. Roho Mutagatifu yatubohoye, atubohora. Urabona amaso yacu abona ibintu bike, amaso y'umubiri, ariko amaso ya roho cyangwa se amaso y'ukwemera abona byinshi. Abona ko tuzaba kwiteka. Mu gihe badafite ukwemera wumva uzava mu mubiri bikaba birangiye. Ukabona ko iby'isi nyine urimo ari byo byiza, ko umunezero wawe uri aha ku isi, kandi mu by'ukuri ibya hano ku isi byose, umugani wa Pawulo intumwa mutagatifu mu Banyakolosi 3:7-11 ati byose nasanze ari ibishingwe, umwanda ubigereranye n'ikiza gisumba ibindi byose, kumenya umwami wanjye Yesu Kristo. Roho Mutagatifu arabohora amaso yacu, tukabona umuntu naje kugushukisha zahabu, urumva, naje kugushukisha amafaranga ngo agutware ubusugi bwawe, ngo agutware ibyo ufite by'ubugingo bw'iteka, ubigurana umwanda n'umwako, cyangwa se ibyubahiro bya hano ku isi, cyangwa umuntu agukangishe ngo wowe tuzakugira iki kintu, ngo genda wicuriye. Urumva se wowe uguranye roho yawe kwicara ku ntebe iminsi ingahe, mu gihe hari icyicaro cyawe cy'iteka Yesu yaguteguriye mu byishimo nyabyo wivukije, uricara kuri iyo ntebe ngo uraba ngo iki n'iki ku isi, haba mu kiliziya cyangwa hanze yayo. Ibyo se ni iby'iki? Bimaze iki se? Umugani wa Yesu ati byakumarira iki utunze iby'isi yose ariko ukabura ubugingo bw'iteka? Byakumarira iki? Usomye muri Mariko, Evangelii ya Yesu Kristo kanditswe na Mutagatifu Mariko umutwe wa 8:34 kugera ku wa 38. Duhamagarira rero kwemera, kwakira iyo ngabire y'ukwemera Roho Mutagatifu aduha, ukwemera kugurumana ku buryo nta muntu wongera kugira ibintu adukangisha, nta muntu wongera kudukanga, nta kintu cyongera kudukanga hano ku isi ngo kidutandukanye n'ukuri. Ukuri ni Yesu Kristo. Ubundi abantu bose batari muri Yesu Kristo barabeshya. Ibyo ngibyo byo nta wakwirirwa atekereza kabiri. Umuntu wese utari muri Yesu Kristo arabeshya, ni umunyakinyoma. Ubuzima bw'ubwabwo buba ari ikinyoma, aho Yesu adatuye hose ni mu kinyoma. Yesu Kristo niwe kuri. Kwemera ukuri ko Yesu Kristo yapfuye akazuka, ko Yesu Kristo ari we nyiri imbaraga, intama zanjye ntawe uzazinkura mu kiganza, ko nta muntu ushobora kugutandukanya na Yesu Kristo, ko amashitani adashobora kugutandukanya na Yesu Kristo. Roho Mutagatifu rero akuraho icyo gihu gikingiriza amaso yacu, nkuko nyine hari aho amaso yacu atareba ngo arenze mu birometero runaka, ukaba wakwibwira ati ni hariya ikirere kigarukira, ashwe aho amaso yawe ashobora kugera ni hariya, ariko ikirere ntikirangiye.
ntabwo kirangiye. roho mutagatifu akuraho icyo gihu cy'aho amaso yacu y'umubiri agarukira, akatwereka ko ubuzima bwacu buhoraho, ko nta muntu n'umwe ugomba kudutandukanya n'ubugingo bw'iteka icyo yadukangisha cyose. Tumusabe rero kugira ngo iyo ngabire y'ukwemera ayidusendereze mu izina rya Nyagasani Yezu. Abohore ukwemera kwacu, aca ingoyi zose ziboshye izindi ngabire yaduhaye, asukure aho agomba gushyira izindi, ategura ubuzima bwacu kugira ngo bumwakire by'ukuri. Ndakuramutsa Mariya, wishimye muhorana n'Imana, ahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Tubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, niyubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amen. Ndagusingiza dawe Mana ishobora byose, kubera batisimu buri wese yahawe igihe yakiraga Roho wawe Mutagatifu, akamugira umusaseredoti, umuhanuzi n'umwami. Ndagusingiriza mu gukomezwa kuba akomejwe, ndagusingiriza mu ngabire zose buri wese yagiye yakira. Singizwa dawe, dawe Mana ihoraho, turagutakambiye ngo kano kanya kubw'amasengesho ya Bikira Mariya n'abatagatifu bose, ububasha bwawe bwigaragaze maze bubohore ingabire zose Sekibi yagiye aboha, maze ububasha bwawe muri Yezu Kristo butegure buri wese kwakira Roho Mutagatifu, ndetse twinjira muri iyi noveni itegura Pentekosti, buri wese atangira mwakire, yinjire mu buzima bwe. Nyagasani Yezu, warapfuye urazuka kugira ngo uduhe ubugingo bw'iteka. Muri batisimu yacu twakwemereye kwanga icyaha, kugukurikira no kukwamamaza, tuyobowe na Roho wawe Mutagatifu. Singirizwa muri ayo masezerano twakugiriye, singirizwa mu buzima bwa buri wese. Turakwinginze rero kano kanya kubw'amasengesho ya Bikira Mariya n'abatagatifu bose, mugaragaze ububasha bwawe, maze ubohore ku bwa Roho wawe Mutagatifu ibyo Sekibi yaboshye byose muri buri wese. Ukize indwara, wirukana amashitani, maze buri wese yitegure kuko Pentekosti umutima ubohoye, mu izina ryawe Yezu. Yesu, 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 Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu. Singizwa Nyagasani Yesu wapfuye ukazuka, wowe utagira ikikunanira, niwe mutegetsi rukumbi, niwe mwami ugenga byose. Nyagasani Yesu, singirizwa mu buzima bwa buri wese uri muri busengesho, singirizwa mu buzima bwawe bose. Wewe wagize uti abazanyemera bazarambura ibiganza ku barwayi bakire. Bazirukana amashitani mu izina ryanjye, nibagira kandi icyo banywa cyica ntacyo kizabatwara. Nyagasani Yesu, uzuza iryo ijambo ryawe mu buzima bw'aba bose n'ababo bose n'abatuye isi bose. Mu izina ryawe Nyagasani Yesu mbaramburiyeho ibiganza, amaraso yawe matagatifu natembere mu ya buri wese, maze asenye ibyo sekibi yubatsemo byose. Abahora ingabire za buri wese, abahora ukwemera by'umwihariko, kugira ngo buri wese yemere ko ari wowe mutegetsi rukumbi, ko ari wowe mukiza rukumbi, kuba umushumba umuragiye, ko nta gishobora kumutandukanya nawe, ko ububasha bw'inyenga budashobora kumugutwara, ko amashitani yose nta bubasha mufiteho. Nyagasani Yesu, ko nta muntu n'umwe ushobora kumukoresha ibyo wowe udashaka igihe batabishaka. Nyagasani Yesu, garagariza impuhwe zawe buri wese, amaraso yawe atembere muye, maze asenyagura ibyo sekibi yubatsemo byose, kugira ngo abibe ubwoba muri we, kugira ngo abibe ingeso mbi muri we, cyangwa ibindi bikorwa bibi byose. Amaraso n'amazi byavubutse mu rubavu rwawe nibitembere muri buri wese, bikize ibikomere. Nyagasani Yesu, amaraso n'amazi byawe nibikize ibikomere bya buri wese mu gusamwa kwe, bikize ibikomere bya buri wese igihe yari ari mu nda ya nyina, bikize ibikomere bya buri wese mu kuvuka kwe, mu bwana bwe, mu bwangavu bwe, muri adolescence ye, mu bujeni bwe, mu myigire ye, mu buzima bwe bwose, kugira ngo aruhuke ku mutima. Wowe Nyagasani Yesu uvuga uti nimunsange mwese abarushye n'abaremerewe n'imitwaro nzabaruhura. Ruhura buri wese ku mutima ukiza ibikomere bye. Nyagasani Yesu, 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 Yesu Kristo wapfuye ukazuka. Nyagasani Yesu Kristo wapfuye ukazuka. Nyagasani Yesu Kristo wapfuye ukazuka. Kubw'amasengesho ya Bikira Mariya mutagatifu, twambika ububasha bwawe, maze tumeneshe sekibi itera abantu ubwoba, sekibi boha ingabire z'abantu, sekibi ikora amakopi y'ukwemera kw'abantu, sekibi buza abantu kuyoborwa na Roho Mutagatifu, ijye mu nyenga y'umuriro mu izina ryawe Yesu. Sekibi uwo ari we wese, waba Rusuferi w'abanyabingi, waba Ryangombe wabiteka, waba yiyita Yesu, waba Mayimuna, waba Madamu Samaki cyangwa ndi mashitani cyangwa ingabo zayo, mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo ndagutegetse, va muri buri wese, va mu ngo zabo, va mu babo bose, va ku isi hose, ujye mu nyenga y'umuriro. Umubyeyi Bikira Mariya nagukandagira kumena imitwe, ishoka y'ingabo ziri mu ijuru igushwanyaguza imbavu, inkota ya Mutagatifu Mikayeli nigutemagure amaguru n'amaboko n'ingingo zawe zose, umuriro wa Mutagatifu nugutwike ujugunye mu nyenga y'umuriro. Sekibi, ububasha bwawe bwose bwari buri muri abangaba no ku isi yose ndaburimbuye mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo. Iminyururu yawe yose yariboshye ingabire z'abantu, cyane cyane y'ukwemera, ndayiciye mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo. Ingabire zose z'abantu waboshye ndazibohoye mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo. Ukwemera kw'abantu waboshye ndakubohoye mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo. Amakopi yawe y'ukwemera ndayatwitse mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo. Ubwoba bwawe n'amashitani yabwo ndabutwitse, nayo ndayatwitse mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo. Aside yo mu ijuru nikurimbure, nkurimbuje aside yo mu ijuru sekibi,
nkurimbuje ubusugi bwa Bikira Mariya, nkurimbuje ubusugi butagatifu bwa Bikira Mariya, nkurimbuye mu mutima wa buri wese, nkurimbuye mu bwenge bwa buri wese, nkurimbuye mu mubiri wa buri wese, nkurimbuye mu mitsi ya buri wese, nkurimbuye mu magufa ya buri wese, nkurimbuye muri buri rugingo rwa buri wese. Genda ujye mu rutazima sekibi, genda ujye mu rutazima sekibi. Roho zabo zose ndazibohoye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, nzishubije mu mibiri yazo mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Amashitani yose yarari mu mibiri yabo nyaciye imitwe mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, nyamenya amaso n'amatwi mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, nyaciye ingingo zose mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, nyatwikishije umuriro w'umutagatifu mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, nyaroshye mu nyenga y'umuriro mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Bavemo sekibi, genda ujye mu rutazima sekibi. Ibikorwa byawe byose ku isi ndabirimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, inyenga zose ndazirimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, ikuzimu ndaharimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Imitego yose wategaga buri wese kugira ngo atagira Roho Mutagatifu cyangwa atayoborwa nawe, ndayirimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Ibikomere byose wateye buri wese ndabikishije mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, ndakurimbuye sekibi mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Genda ujye mu rutazima sekibi. Ibyiza byose wari warabambuye ndabibashubije mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Ibyiza byose wari warabambuye ndabibashubije mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Ubugumba bwawe ndaburimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, ubugome bwawe ndaburimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, intambara zawe ndazirimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, ubusambanyi bwawe ndaburimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, insangano zawe ndazirimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, ibinyoma byawe ndabirimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, ndakurimbuye sekibi mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwose aho buri hose, haba mu kirere, haba mu nyenga, haba mu kuzimu, ndaburimbuye mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Inkota ya Mutagatifu Mikayeli nitemagure, nicagagure amashitani yose yaciye imitwe aho ari hose, haba mu kirere, haba mu nyenga, haba mu kuzimu. Inkota ya Mutagatifu Mikayeli niyaciye ingingo zose, umuriro w'Umutagatifu yatwikujugunye mu nyenga y'umuriro. Ndakurimbuye sekibi mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Genda ujye mu rutazima sekibi, genda ujye mu rutazima sekibi, sekibi mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Ndagutegetse, mbigutegekeye imbere y'Imana Data ushobora byose, mbigutegekeye imbere y'Imana Mwana wacunguye abantu, mbigutegekeye imbere y'Imana Roho Mutagatifu umuhoza. Pfukama sekibi munsi y'umusaraba wa Yezu Kristo, munsi y'ibirenge by'umubyeyi Bikira Mariya, munsi y'ukwemera kwa Kiliziya Gatolika ntagatifu ishingiye yashinzwe na Yezu Kristo ku ntumwa 12. Urahire sekibi w'ikivume kutazongera kuvuye muri buri wese, kuvuye ku isi yose, utazongera kugaruka ku isi, k'ibyo wari warazanye ku isi byose ubisubiranyeyo, kandi ibyo wari urambuye abantu bose ubibasigiye ubibashubije. Urahire n'ibindi byose wakoze cyangwa wateganyaga gukora. Genda ujye mu rutazima sekibi, genda ujye mu rutazima sekibi, genda ujye mu rutazima sekibi. Inkota, amacumu n'imyambi n'ibikoresho byose by'intambara by'abamarayika bo mu ijuru nibikumanukiro bikurimbure. Aside yo mu ijuru nikumanukiro bikurimbure. Ndakurimbuye sekibi mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Genda ujye mu nyenga y'umuriro utazima, genda ujye mu nyenga y'umuriro utazima, genda ujye mu nyenga y'umuriro utazima. Iminyururu y'abamarayika bakuru igukurikirane mu nyenga y'umuriro ikubohereyo, ntuzagaruke na rimwe ku isi. Genda ujye mu nyenga y'umuriro utazima sekibi, genda ujye mu nyenga y'umuriro utazima sekibi. Dawe Mana ishobora byose, rambura ibiganza byawe bikiza kuri buri wese, uhumurize buri wese, umufashe kwitegura umunsi mukuru wa Pentekosti. Akingurira umutima we Roho wawe Mutagatifu mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo, kubwo amasengesho ya Bikira Mariya. Umugisha buri wese, ukiza indwara ze zose dawe, umurema mu ndi bushya dawe, kugira ngo abereho kugusingiza nk'uko intumwa zabigenje kuva ku munsi wa Pentekosti. Muje Bikira Mariya afasha buri wese gutura muri Yezu Kristo wapfuye akazuka, muri Nyagasani Yezu Kristo wapfuye akazuka. Bikira Mariya nyine impuhwe, wibuke ko ntabigeze kumva ko bashubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira mu murengero umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndahubona nk'ubwenyira ngo mpagarare ko n'umunyabyaha, mubyeyi w'umukiza, ntibinagaze ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amen. Bikira Mariya utarasama mu cyaha, uragize usabira twese abaguhungiraho. Nyagasani Yezu nabane namwe, ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.